Yes, inshuti mukundwa, reka nongere ngusuze ariko na kongwa n'ikaze aho uri hose mushuti mukundwa na makuru mashya cyane natwe atugezeho muri kano kanya gusere n'amakuru ababaje yabaye hano mu gihugu cy'u Rwanda na amahano ateye ubwoba tugiye kuba twagarukaho ni n'amahano rwose yakomeje gukanga benshi ndetse no gutangaza benshi gusa bose bagize agahinda bambikimenya iby'iyi nkuru n'ubundi natwe tugiye kuba twabagezeho muri aka kanya natwe itugezeho aka kanya gusa nawe uraza kuba warira bitewe nuko iyi nkuru rwose irababaje ni ibintu byabaye hano mu gihugu cy'u Rwanda umugeni n'ubundi warumaze iminsi ibiri akoze ubukwe gusa yahise yitaba Imana bamwishe rero akimara iminsi ibiri dore ko n'ubundi yakoze ubukwe ku munsi wo ku gatandatu ku munsi wo ku cyumweru rero nibwo yatangiye kwita arwara mu nda none yamaze kuba yakitaba Imana byose rero tujye kuba twabirebera mu gatandatu kandi kugira ngo usobanukirwe byinshi kurusha gusa rero n'ubundi niba ari ubwa mbere ugiye kwa natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye tubana umunsi ku munsi Wikers muri zi breaking news na makuru mashya cyane natwe ariko tugeraho muri kano kaya tudatinze ngo twiringe muri byinshi reka turebere hamwe iby'iyi nkuru yacu ibyitubwira ni inkuru n'ubundi yabereye mu karere ka Kirehe hari mu mujyi wa Nyakarambi gusa rero uyu muntu witabye Imana yakunze kuba aho bita Nyarubuye n'ubundi yaramaze iminsi igera kuri ibiri gusa akoze ubukwe dore ko yabukoze ku munsi kwa gatandatu ku munsi wo kwa gatandatu rero akimara gukora ubukwe ku munsi wo ku cyumwe nibwo yatangiye kuribwa mu nda bivugwa ko bari bamuroze rero ku munsi wo kwa kabiri ku munsi w'ejo rero nibwo yahise yitaba Imana ku munsi wa somusiyo bose rero baratunguwe bitewe n'uko uyu muntu nta n'indwara yari ikomeye yari arwaye ndetse nibyo ngibyo bye bitamufashe mu nda gusa ku munsi wo ku cyumweru ariko ku munsi wo kwa kabiri ahita yitaba Imana umukobwa n'undi wari washatse uwo muhungu byamabaje cyane ndetse ameze naga ameze neza bitewe n'uko yamaze kubura umugabo we nani iminsi ibiri bamabaranye byakomeje no kugenda bibabaza benshi babashije kuba babona aya makuru ni ibintu rero bikomeje kugenda bigaragaza ko isi itari mu bihe byiza dore ko abantu basenga bakomeje kugenda bavuga ati rwose isi imaze gusaza kandi isi igiye kurangira ngo abantu bakomeze bihane kubera ko ibiri muri iyi si noneho biramaze kurenga urugero bitewe nuko uyu yamaze kwita Imana nani iminsi ibiri amaze gukora ubukwe n'ubundi byabiri hari mu karere ka Kirehe nk'uko twari tumaze kubikubwira abaduhaye amakuru mu gahinda kenshi batubwiye ko uyu mugabo n'ubundi yarozwe kuko nta kuntu umuntu yakora ubukwe kwa gatandatu ngo ku munsi wo kwa kabiri ahite yitaba Imana kandi ku munsi wo ku cyumweru ngo impamvu bemeza ko n'ubundi ari uburozi nibwo yafashwe mu nda benshi bavuga ko uburozi ahubwo umuntu yawe umuroze mbere yuko akora ubukwe ahubwo ashaka kumwitana akimara gukora ubukwe ni ibintu bibabaje kandi biteye n'agahinda byakomeje kugenda bibabaza benshi dore ko uyu muhungu n'ubundi yavukiye hariya mu murenge wa Nyarubuye hari mu karere ka Kirehe n'ubundi uyu mugabo yitwaga witonze na makuru rero natwe yatugeraga muri aka kanya gusa niba ari ubwa mbere urubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira tujye tubana amakuru agiye atandukanye azira ibihuha rero yaba avuga hano mu Rwanda muri Afurika y'Iburasirazuba muri Afurika yose ndetse no ku isi yose tugera ya kugezaho gatanu kukanda ukanda subscribe ndetse wewe no gukanda kukazongera kugira ngo inkuru tuyadushyiraho yose izagite kugeraho gatanu kukanda ugira ibihe byiza n'Imana ikomeze kuba nawe Astravisa ciao ciao. Yes, inshuti mukundwa, reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza uri wose inshuti mukundwa na makuru mashya cyane. Ngira ngo turebere hamwe dore ko n'amakuru akomeye cyane, dore ko abari ikibe bavuze ko babonekewe n'ibintu bidasanzwe. Ibyo bintu bidasanzwe rero nibyo tugiye kuba twarebera hamwe. Ese baje kuba babona iki hariya ikibeho? Byose turaje tubirebere hamwe muri iyi nkuru gusa rero mbere yuko tubigarukaho tugiye kubanza tubasobanurire iki imvura ivuze igwa buri munsi ku munsi wa somusiyo ngo ayikaze gusa niba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe ndagusaba kubanza ugakanda kuri subscribe ndetse ukagukana no kukazogera kugira ngo inkuru tuzadushyiraho izajye itukugeraho gatanu kukandi ngo ayikaze. Ese imvura bitira asomusiyo yabituruka hehe? Ikigo gishinzwe ubumenyi bw'ikirere mu Meteo Rwanda cyatangaje ko ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 15 Kanama 2023 hagati ya saa sita z'amanywa na saa kumi n'ebyiri z'umugoroba hateganyijwe imvura mu turere twose tw'igihugu kandi koko iyo mvura hari ahantu henshi yaguye. Meteo Rwanda ivuga ko iyi mvura yo kuri asomusiyo isanzweho nk'uko amateka yiteganyagiye mu Rwanda abigaragaza
buri mwaka ku itariki ya 15 Kanama hagomba kuboneka imvura henshi mu gihugu. Meteo Rwanda ivuga ko imvura iba yaturutse ku mitere yihariye ya buri hantu aho guturuka ku isangano ry'imiyaga iva mu nyanja ngari z'Ubuhinde na Pasifika. Kuba imvura yo kurasa umusi ituruka kuri kamere yihariye y'ahantu ngo niyo mpamvu igwa mu minsi mike y'ukwezi kwa Kanama nikomeze ngo igwe mu gihe kirekire. Imvura ikaba yaratangajwe mu iteganya gihe ry'iminsi 10 yo hagati muri uku kwezi kwa munani ko ishobora kugwa mu gihe cy'iminsi 3 guhera ku munsi wa somusiyo. Meteo Rwanda ivuga kandi ko hateganyijwe umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 ku isegonda na metero 6 ku isegonda. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru giteganyijwe kuri iki gicamunsi ni dogere Celsius 30 mu turere twa Nyagatare na Gatsibo. Meteo ivuga ko nyuma yaho hagati ya saa 12 z'umugoroba kugera saa 6 z'ijoro nta mvura iteganyijwe mu turere twose tw'igihugu. Mbere yuko nubundi tugaruka ku makuru yacu nyirizina, reka tubanje tubatembereze ikibeho gatoya. Ni amakuru nubundi tutabuze tuba twatindaho kuko mwese abenshi mumaze kuba mwayamenyaho. Ahagana saa sita n'iminota 35 z'amanywa yo ku wa gatandatu tariki 28 Ugushyingo igihumbi kimwe 1981 nibwo umubyeyi Bikira Mariya yahamagaye uwari umwana w'umukobwa wigaga muri iri shuri ryisumbuye ry'abakobwa rya Kibeho ku musozi wa Nyarushishi mu karere ka Nyaruguru. Bikira Mariya waje mu ishusho yera ntabwo yigeze ahamagara mu izina uwo mwana wari mu kigero cy'imyaka 16. Yari umunyeshuri wo mu mwaka wa mbere nibwo yari akigera kuri iryo shuri kuko yari yaje gutangira amasomo ye mu mashuri yisumbuye atinze. Abanyeshuri bari ku meza bari kurya ibya saa sita uwo mubyeyi Bikira Mariya yahamagaye umwana witwa Alphonsine Mumureke amubwira ati "Mwana wanjye." Undi aramusubiza ati "Urinde." Undi aramusubiza ati "Ndi nyina wa Jambo." Ibyabaye kuri Mumureke abantu barimo abo biganaga ntago babyemeye yewe n'abandi bantu, dore ko bamwe bavugaga ko ari iby'iwabo byamufashe cyane ko yavugaga ko yaturutse ikibungaho bari bazwiho kugendera ku gataro. Mumureke yarongeye arabonekerwa buracya arongera abonekerwa kugeza ubwo abana bigana bamuhinduye nayo agira ubwo abwira Bikira Mariya ati "Wabonekeye undi." Aza kubonekera Mukamazimaka na Tariya. Icyo gihe hari tariki ya 12 Mutarama igihumbi kimwe 1982. Kuri Mukamazimaka abantu bashatse kubyemera kubera ko bari bazi ko ari umuntu ukunda gusenga yewe utaranasaragurikaga, gusa hari abanze kubyemera bavuga ko n'abasanzwe basenga bagezwemo. Tariki ya 2 Werurwe igihumbi kimwe 1982 Bikira Mariya yabonekeye Mariya Kerere Mukangango. Abonekerwa yarakomeje ava aho abanyeshuri bariraga yimukiraho bararaga. Tariki ya 31 Gicurasi igihumbi kimwe 1982 nibwo amabonekerwa yasohotse ajya